kugira ngo uhindure ubuzima winjire mu rugendo rwo kuba umukire ukeneye abandi bakire bagize amafaranga mbere yawe ukeneye abantu bafite ubunararibonye mu ishoramari no mu gutunga gatubutse ukeneye kubana nabo no gucudika nabo kuko bamwe muri abo ngabo nta wamenya bashobora no kugufasha kugera ku ndoto zawe nubwo atari bose ntuzanabyiringire ibi rero ni ibintu kwiye kwitondera cyane kuko abakire nubwo ukeneye kubana nabo bwose bo hari uko bagufata bishobora gutuma binagorana yuko bakwiyumvamo cyangwa kumarana nabo igihe kinini kenshi uzibeshya yuko abakire bose mwamenyanye ubwo babaye inshuti zawe ariko dore iby'ibanze ukwiye kumenya ku bakire mbere yuko utangira kugenderana nabo kubiyegereza wenda ngo bagufashe mu rugendo rwawe rwo kuzaba nawe umukire ukwiye kumenya yuko umuntu wese ufite amafaranga aba yumva ari umuhanga kandi ari umuntu ukomeye amafaranga ubukire n'imitungo ku muntu wese ubifite bizana ikintu cy'ingenzi twebwe tutanagira cyane cyitwa confidence uyu ni umukire umukire aba yarangije kwigirira icyizere nyuma y'uko abonye amafaranga nujya guhura nawe rero uyu muntu warangije kwigirira confidence cyangwa icyizere akimara kugira amafaranga birizana ntimuzahura umubwira yuko hari inama ugiye kumugira cyangwa ibyo ugiye kumwungura ntuzamubwire yuko hari ubwenge ushaka kumwungura cyane cyane iyo ari wowe umushaka keretse aguhamagaye nuhura n'umukire kenshi ujye uhama hamwe usubize ibibazo byinshi akubajije kandi wite cyane ku ngingo yatinzeho ikintu yatinzeho ubwo nicyo kiba ari ikibazo ntuzamwereka yuko we akunda kwibeshya cyangwa ko hari ibyo akora nabi ntuzamubwire yuko hari amakosa akunda kugwamo keretse ibyo bintu bihindutse akazi akabiguhembera ukaba umujyanama we naho ubundi mu gihe umukeneye kugira ngo gufashe kuzamuka iri ni ihame nta mukire wibeshya no mu kinyarwanda ntubizi nta mukire ubyina nabi ni bibi cyane kubwira umukire mushaka gukorana ko waje kumuzamurira business cyangwa yuko uje kugira ngo ibintu bye bigiraho biva naho bigera mbese bihinduke muri ako kanya ni ikosa rikomeye wanicuza ahubwo uzaba ukoze ikosa rikomeye cyane mu ntangiriro zawe kandi ntabwo uzamarana nawe igihe kinini cyane abakire bose bahuriye ku kintu cy'ingenzi cyitwa kwigirira icyizere no kwiyumva atari ibintu bihanzemo ahubwo ni icyizere no kwiyumva bizanwa n'amafaranga amafaranga azana icyitwa confidence na intelligence ubuhanga n'icyizere ariko nubundi birumvikana wowe udafite amafaranga wagira inama ki umuntu ukize wigiriye amafaranga ubwo wamubwira yuko inama ugiye kumwungura kugira ngo amafaranga yiyongere ari iyihe kandi wowe nta namacyo ufite mu gitabo cyitwa The Next Millionaire Next Doll Undoing Strategies for Building Wealth umwanditsi witwa Sarah Stanley Fallow yagaragaje yuko 72% by'abantu bose bafite amafaranga bayakuye mu bwenge bwabo n'ibitekerezo byabo ku buryo we kuza nyuma ugasanga umuntu afite amafaranga ugatangira kumubwira yuko hari icyo wamufasha kugira ngo amafaranga yiyongere cyangwa ubukire bwe buzamuke agufata nk'umusazi icya kabiri mu mico y'abakire bakunda cyane kuba bazengurutswe n'umubare w'abantu runaka barusha amafaranga akaba ari kumwe n'abantu ariko akishimira yuko abo ngabo bose aba abarusha amafaranga niba ufite inshuti y'umukire uzabibona azajya guhamagara kenshi akubwira yuko yifuza yuko mwasangira ifunguro rya saa sita musangira rwose anishyura ibyo mwariye byose n'ibyo mwanyweye ariko nimumara gutandukana uzasanga nta kintu cy'ingenzi na kimwe mwigeze muganira cyagufasha icyo warubereye aho ngaho gusa no kugira ngo ube umufasha kuba ari kumwe n'abantu bakennye cyangwa abizi neza yuko arusha amafaranga hari n'igihe muzajya musangira cyangwa mutemberana kandi n'ubundi ari we waguhamagaye nuhagera wanatangiye gutekereza yuko hari ibintu by'ingenzi cyangwa umushinga wamubwira ngo gufashe hanyuma ukihagera atangira ahubwo kukubwira ibikorwa by'indashyikirwa atangiye kugeraho amere nk'aho ari kubikubwira kandi adashaka yuko ushyiramo igitekerezo cyawe ntabwo ari urundi rukundo kuko ubundi burya abakire ngo bateka uburyo baganira ibintu byunguka iyo babiganira rero babiganira na bagenzi babo abakire bagenzi babo abashoramari baganira hagati yabo bakaganira amafaranga ariko muri ibi biganiro hagati y'abakire n'abakire umukire aganira na bagenzi be aburamo ikintu cy'ingenzi icyo bita domination en parole ni nko kwivuga imyato cyangwa kugaragara aho ubukire bwe bugeze naho atangiye kugeza amafaranga ye ibyo ntabwo bivugira mu bakire bagenzi be natandukana rero nabo barangije kuganira ibya business kubera kubura wa mudendezo azahita hamagara abantu atekereza ko abarusha amafaranga ubwo nawe urimo utekereza kuri inshuti ye hanyuma
atangira kubwira ibyo yagezeho n'ibyo yifuza kugeraho mu minsi iri imbere n'uburyo konti yagiye izamuka mu mafaranga n'uburyo ajya kurangura mu Bushinwa na Dubai business ikagenda neza. Iyo ngiyo ni domination en parole. Abashaka yuko wowe arusha amafaranga akugiraho ijambo nuko bigenda. Muri icyo kiganiro abameze nk'uri kukuruhukiraho nawe ukaba nk'igikoresho kiza n'umudendezo kumukire cyangwa ibyishimo. Nta mukire muziranye uraguhamagara ngo akubwire ati uri hehe ngo nze ngufate tuganire, afite imodoka akagushyira mu modoka nziza y'intebe nziza y'amakusi y'akataraboneka, ubundi mukazenguruka ahantu henshi imodokari ayitwara gake gakeya. Ubibona yuko urugendo murimo nta kintu na kimwe rugamije. Ibyo ngibyo bari kugukorera ni domination en parole. Abari magerageza kugushakamo ibyishimo no kuganira nawe ariko kwerekana yuko hari aho ageze. Nta kindi kuko ibyo ngibyo ntabwo ashobora kubibwira abandi bakire bagenzi be. N'uburyo bw'akaruhuko. Muri ibyo biganiro ntuzategereze yuko wacomekamo nibura ijambo ryawe rimwe. Wenda rigira riti nteze imbere cyangwa se umfashe kubona igishoro, ubwo ngubwo uzaba umuvangiye cyane. Nta nubwo azabikunda. Nta nubwo azongera kuguhamagara ngo akubwire ngo mutemberane. Ibyo ngibyo bakire barabyanga cyane. Urabeho. Ikindi nacyo ni ingenzi cyane. L'argent est le synonyme de la liberté. Umukire yumva yuko amafaranga ari igisobanuro cy'umudendezo n'ubwisanzure no kwishyira ukizana. Ibi ni ibintu ubundi umuntu atavukana, ahubwo biza gahoro gahoro uko umuntu agenda yunguka amafaranga. Umudendezo ufite ukennye nibuna ufite ni muke cyane ugereranyije n'uw'umukire ufite amafaranga yumva afite. Bakunda ahantu hanini, ahantu hisanzuye, haba aho gutura, aho kuruhukira, aho guturiza, aho kugirana ibiganiro n'abandi n'ibindi. Bakunda ahantu hanini, bakunda umwanya uhagije yaba mu gihe cy'ibiganiro, mu birori n'ibindi. Kubera rero na bimwe twavuze yuko amafaranga azana ukwizera n'ubwenge ubundi umuntu atarasanganywe, iyo byongereyeho ikindi cyitwa liberté, umukire ahita yumva yuko ariwe mujyanama w'abari munsi ye bose ndetse yanabategeka. Ntabwo mujya mubibona se yuko mu muryango iyo harimo umuntu ukize ari uhita uhinduka umujyanama w'umuryango, rimwe na rimwe akaba umukuru w'umuryango ufata ibyemezo by'umuryango munini mugari urimo abandi bantu nubwo wabarize za kaminuza na doktora ariko wabarusha amafaranga, kenshi uwo nguwo niwe uba umukuru w'umuryango, niwe utanga ibitekerezo, niwe ufata ibyemezo bya nyuma ku miterere y'ibibazo by'imiryango. Ntabwo mubizi neza se yuko umuntu ufite amafaranga mu muryango iyo adahari ibyemezo byafashwe mu nama y'umuryango bisa naho nta gaciro bifite, kugeza ubwo bazamutegereza bakumva niba hari icyo yakongeraho cyangwa icyo yahinduraho. Ntimuzi se yuko nta muntu ugifata ijambo atabanje kumubaza cyangwa yanarifata akabaza niba koko uwo mukire mu nama y'umuryango nta kintu yongera ku ijambo yaramaze kuvuga, ni ibintu bisanzwe. L'argent est le synonyme de la liberté. Abafaransa babivumbuye kera rwose bavuga yuko la raison du plus fort est toujours la meilleure. No kuvuga yuko umuntu ukomeye niwe wenyine ushobora kutibeshya, n'umuntu ufite ijambo ntakuka, niwe wenyine ufite ibitekerezo bizima, n'uburyo umukire aba yarashyizeho abeshejwe n'amafaranga bwo kugira ubwisanzure, ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo, ubwisanzure mu gutegeka abasigaye arusha amafaranga, liberté. Nujya guhura n'umukire ntibizagucike ngo umubwire ko muganirira ahantu hatoya cyangwa hatisanzuye. Ntuzakore kandi ku buryo ubwisanzure bwe mu buryo ubwo aribwo bwose bugabanuka. Hari ikindi cyo kwitondera. Les riches choisissent attentivement les associations. Abakire nibo ubwabo bihitiramo inshuti zabo nabo babana nabo. Ntabwo ari twebwe abakene duhitamo yuko abakire bahinduka inshuti zacu. Nta mahitamo umukene yagira kugira ngo umukire abe inshuti ye. Ahubwo mu bundi buryo umukire we yahitamo yuko umukene runaka abe inshuti ye. Umukire nabishaka azaguhamagara akubwire yuko yakwikundiye ko yumva mwaba inshuti mu buryo bwaribwo bwose, ubwo nibwo azakujyana kubwire yuko akeneye kukwereka umuryango we kandi wowe hari igihe bitagukundira. Azakubwira yuko akeneye yuko abana be mwa muri kumwe, yuko n'umugore we akeneye kukumenya kubera yuko akunda kukuvuga mu rugo, ni ibintu bisanzwe. Ubwo ariko nabwo bishobora guterwa n'icyo wamukoreye hanyuma agashima, cyangwa wenda ukaba waramunejeje mu bundi buryo kugeza ubwo atangira kukwiyumvamo ukaba inshuti ye. Naho wowe biragoye yuko yaba ariyo mahitamo yawe. Ntabwo ari wowe wabwira umukire uti ko nshaka yuko umbere inshuti patron. Tuza. Nunabikora gutyo ntabwo bizaguhira. Niba umukire yaguhaye akazi, nubwo wamugaragariza yuko uzi ubwenge cyangwa uri umuhanga cyangwa umwubaha.
arabizi neza yuko nyuma y'akazi agomba kuguhemba ukagenda. Ubwo yaguhaye akazi kubera yuko hari icyo urimo kumufasha, nawe hari icyo ari kugufasha, n'impanguhe. Cyakora ku muntu ushaka gutera imbere, hari uburyo ushobora kubikora, ukamukuraho umushahara kandi ukamukuraho n'icyizere cy'ingenzi, yewe ukaba wanamugira urufunguzo rwazakugeza ku iterambere ryawe, nubwo bidashobora guhira benshi. Uyu muntu naguha akazi, kandi ubizi neza yuko mu kiganza cye ariho hashobora kuva igishoro n'amahirwe byo ku munsi w'ejo byawe kugira ngo uzabe umukire, kuko wenda birashoboka nta wamenya. Ntuzamukorere umwereka yuko icyo ugamije ari amafaranga menshi cyangwa se kubona indonke. Ntuzamwinginge nk'umuntu ushonje ukeneye kubona akazi, ahubwo niba ufite gahunda yo kuzaba umukire kandi ubona bishoboka yuko uwo mukire uri imbere ashobora kuba urufunguzo, hari ikintu gikomeye cy'ingenzi. Uzakora akazi ushaka kumwereka yuko ushoboye, kandi uzakore ku buryo umwereka yuko bishobotse waba kampara ari we wenyine ushoboye ibyo ngibyo, n'abandi babishoboye wabarusha, ariko ikikuzanye atari uguhangana nabo. Abakire burya ntabwo bapfa kwemera ndetse bihagararaho, impamvu nta yindi, bahuye n'abantu benshi babasabye akazi, bakoresheje abantu benshi, bishyuye abantu benshi, ibipimo by'abanyabwenge batandukanye babaciye imbere barabahemba bo ubwabo. Biragoye rero, ntabwo apfa kwemera. Ariko iyo yakwemeye, kubwa amahirwe atangiye kubona yuko nawe mu minsi mike waba umuherwe, wenda aho ngaho byashoboka. Mwereke yuko rero ushoboye gukora. Ariko yuko utabajwe n'umushahara cyane ugomba guhembwa, ahubwo ko ukeneye guhindura ibintu bimwe na bimwe ushingiye ku buhanga n'ubushobozi biri mu mutwe wawe. Aho niho azaguha ibyo wifuza byose n'ibyo utasabye. Agashimishwa no kuba mukorana bya hafi, rimwe na rimwe agatangira kugutangaho ingero. Wenda mu buryo bw'amahirwe ukazamukuraho icyo wifuza cyose, harimo n'igishoro nta wamenya. Iyo bimeze gutya, nk'uko twatangiye ko umukire ari we uhitamo inshuti ze n'abantu abana nabo nabo bakorana nabo, iki gihe wenda nawe ushobora gutangira kuba umwasosiye we, ukinjira mu bantu akenera kenshi. Muribuka ko na kare twavuze icyitwa domination du parole, bakabikora ku bakene. Nibyo, ibi ngibi bijyanye n'icyitonderwa cya nyuma ngiye kubabwira. Burya abakire bangurunuka ndetse bikabije cyane umuntu usabiriza, ubasaba cyangwa ubabwira yuko abakeneye inkunga, barabyanga. Benshi muri abo ngabo usanga nabo barabaye abakire, nta muntu n'umwe ubahaye inkunga. Ni ukubira icyuya. Ni impamvu ikomeye cyane uzabona wihoma ku muntu w'umukire bikanga bigahomoka, mu gihe umukeneye ntumubone, ahubwo ugategereza yuko we aguhamagara agukeneye. Nuko nguko abakire banga abantu babasaba cyane cyangwa uwo bakeka yuko yanabasaba. Impamvu ya kabiri ituma abakire banga ibi ngibi, burya ibitekerezo by'umuntu w'umukene abakire barabizi cyane yuko bitabafasha ibintu byinshi. Kumubwira yuko hari umukene ufite ibitekerezo kandi akaba nyine ari umukene ntabwo byumvikana. Ariko hari ikindi, abakire kenshi uko amafaranga agenda yiyongera barushaho gukenera umutekano udasanzwe. Uko agira imitungo niko akenera umutekano urenze kuwo yari afite. Nituvuga umutekano, ntutekereze yuko ari aba bodyguard cyangwa se abarinzi, nubwo nabo hari ababakenera. Umutekano ku mukire cyangwa ku munyamafaranga, kuba atuye ahantu ha wenyine cyangwa se mu gace kitaruye, kuba akeneye kurya cyangwa kunywa ikintu yizera neza ko gihenze kuko azi ko cyatunganyirijwe ahantu hiyubashye, mbese yatekanye, byose bibarwa mu mutekano, security. Ngiyi impamvu ituma abakire bava imihanda yose mu duce bari batuyemo batarakira, bajya kugira amafaranga menshi bakajya bimuka bahunga abakene, bakajya gukora agasozi kabo kabonyine ahantu hihariye. Iyi ni impamvu ituma umukire ajya hitaruye ku gasozi ka wenyine, yanahagera akashyira inyubako nini cyane rutura, yamara no kuyuzuza akayishyiraho abarinzi kandi akayizitira. Nta yindi impamvu, ni security, umutekano. Mu mubano wawe n'umukire wifuza yuko yagufasha, uzabimenye yuko kenshi abasa n'ukugendera kure. Nta yindi impamvu, araguhunga kuko wowe aho uri hari umutekano muke, cyangwa se ubwawe nta mutekano ufite kandi wakeneye umutekano. N'abantu kuba bamusaba ari benshi ubwabyo nabyo ni ukumubuza umutekano. Numenyana nawe cyangwa mugahura, icyambere uzakora ntuzagerageze kumusaba, barabyanga cyane. Cyakora wenda kubw'amahirwe erekana umushinga wawe uteguye neza, mubwire yuko indoto zawe ari ukuba umuntu wishoboye. Noneho nurangiza kumwereka umushinga wawe wateguye neza, umusaba ikintu cy'ingenzi uti mwangira inama. Abakire barabikunda cyane, barabizi yuko hamwe n'amafaranga yabo bazi ubwenge. Nibyo, ukeneye abakirerega mu rugendo rwawe kugira ngo basunike inzozi zawe n'imishinga yawe, nawe uzaba umukire. Ariko igihe cyose uhuye nabo usabwe kwitwararika, ntuzereke umuherwe yuko ikikugenza ku isoko
cyangwa se igitumye uza mu ishoramari na business ari uguhangana nawe cyangwa gukosora amakosa we yakoze. Uramutse ubyerekanye gutyo yanagukura muri business cyangwa mu ishoramari hakiri kare kubera yuko akurusha ingufu. Ingufu z'amafaranga, ingufu z'abantu baziranye, ingufu z'umutekano na network. Ni byiza kumwereka buke buke yuko urimo kugenda umwigiraho byinshi kugira ngo nibura mu minsi ya mbere agusindagize, birashoboka. Ni gutyo rero abantu bafite amafaranga make kandi bafite indoto zo kugira menshi bakwiye kubana n'abakire. Wasanga utarusobanukiwe impamvu wamenyanye n'abakire benshi ariko ntimurambane cyangwa abo wegereye bose bikarangira bakwigizayo.